Ekipe y'ingabo z'igihugu APR Football Club iraza guseruka mu kibuga kuri wa gatandatu mu kanya kari imbere mu masaha y'isambiri ku isaha y'isambiri zuzuye neza za hano mu Rwanda ubwo araza kuba ari saa isa 3 zuzuye neza yahariya ikayiro mu Misiri n'umukino rero urimo byinshi bijye bitandukanye cyangwa se nyine witezwe kuvamo resultats zishobora guhindura amateka ku ruhande rwa ekipe y'ingabo z'igihugu gutsinda igitego kimwe mu Misiri biraza gukarifia ekipe APR mu mikino cyangwa se mu matsinda y'imikino ya CAF Champions League muri uyu mwaka w'2024 kunganya ubusa ku busa ekipe ya APR irabizi neza ko igomba guhita isezererwa kunganya igitego kimwe kuri kimwe birabashira muri danje ziremereye cyane barabizi neza ko kubona igitego kimwe biri buze kubafasha gusezerera ekipe ya Pyramid Football Club tujye kubagezaho rero byinshi bijye bitandukanye haba impanuro afande CDS cyangwa se General Mubaraka Muganga umugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda yaje kuba ahereza aba bakinnyi ekipe ya APR Football Club yabagenewe gutumwa mukomeye cyane impanuro ziremereye cyane reka nkutse ukanda subscribe kuri wowe utarayikanda kiriho gihe cyiza cyo kwikanda kugira ngo urusheho kubana natwe umunsi kuri mu makuru ndetse n'ibiganiro tubaha buri munsi hano kuri YouTube channel yacu kanda subscribe kabisa dukomeze tubane neza cyane ariko uraza kuba utubwira prediction yawe hasi muri comment ibitekerezo byanyu birayobora tubwire ngo nyi ndabona rwose uyu mukino ushobora kuza kurangira ngutya ese ko kurabona ko ekipe ya APR cyangwa se ekipe ya APR Football Club ishobora gukomeza ikajya mu matsinda so uraza kutubwira igitekerezo cyawe hasi muri comment kabisa ibitekerezo byanyu birayobora kugira wizere neza ko twabonye ibitekerezo byawe duhita tubirayikinga hagati ngaho rero hari abakunzi bacu bagiye badusaba nimero zacu abakunzi bacu rwose bagiye badusaba nimero zacu reka tuzibahereze ni 0792078 na makuru rero y'imikino na makuru agezweho ari guturuka hariya ikayiro mu Misiri kuri hari ku musoko wa gatatu masaha isa 3 nibwo ekipe ya APR yaritangiye imyitozo nyuma yakoreye hari ya ikayiro mu Misiri kuri stade nyirizina iyi ekipe igomba kwakiriraho Pyramid Football Club yaje kuba ihakorera imyitozo ya nyuma mu myitozo yakozwe ni imyitozo itari ifite byinshi bihambaye imyitozo utavuga ko yari ikomeye niho makuru aturuka ari ikayiro kuko ibikomeye cyane babyitoreje mu Rwanda ndetse bikaba byarakozwe ku myitozo yo ku munsi wo kuwa kane twabahaye video y'agace k'imyitozo zakozwe abakurikirana na YouTube channel yacu rwose mwarakabonye ako ka video so nimeze ariko mbere uko twerekeza kuri abangaba 11 tubagaruka umwe ku wundi probable sitegeko yuko baza kubanzamo ariko narone bigenanye n'imyitozo hanyuma iba yakozwe niho duhera tubahereza 11 bashobora kuza kubanzamo cyangwa se bashobora kuza gukoreshwa reka twinjire ku mpanuro za General Mubaraka Muganga umugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda akaba ari uherutse ku buyobozi bw'iyi ekipe kuko niwe retired Colonel Richard Karasira yaje asimbura akubuyobozi bw'iyi ekipe afande rero yaje gutanga ubutumwa aho yagize ati bakinyi ba PFC mwatkuretse ko muri intare kandi mushoboye inama n'intego ni ya yindi mwarahize natwe bibuko nimuze duhigure abakunzi b'inkotanyi barategereje APRFC insinzi iteka aya niyo magambo yaje kubatangazwa na General Mubaraka Muganga umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda niyo magambo yaje kubatangaza rwose nibwo butumwe yageneye ekipe y'ingabo z'igihugu ari ekipe ya APR Football Club arababwira ati rwose mwarahize natwe kandi twarahize ati inama n'intego ni ya yindi barabizi neza cyangwa se bazi neza ibyo bumvikanye
ntabindi ubwo nyine cyangwa se nk'umusportifu nta cyundo uhita wumva nyine ni ugutsinda ni rezilita nziza zishobora kuba karifia bakajya muri aya matsinda amazi imisi ariho aravugwa yagizwe umugani kuri iyi kipe y'ingabo z'igihugu dore rero 11 bashobora kuza kubanzamo amakuru aturuka ari Kairo mu Misiri nanone kandi bigendanye n'imyitozo ya nyuma yakozwe amakuru agendanye no n'imyitozo ya nyuma yakozwe rwose yakozwe ku munsi wejo ku isaha saa 3 nibwo iyi myitozo yari itangiye rero biravugwa ko rero nta kigomba kuza kuba gihinduka kirini cyane kuba kigi bakoreshejwe nanone ubwo iyi kipe ya Pyramide yakinaga na ikipe ya PR hano mu Rwanda kuko mwizamu haraza kuba hari nimero 32 mu mugongo Pavel Nzira muri defense haraza kuba hari niyo mugabo Claude nka kapiteni 33 mu mugongo Chimimana Yunus araza kuba habaye neza cyane nige na Kirema ndetse na Byiringiro Gilbert Kagege abo nibo baraza kuba bari muri defense ya ikipe y'ingabo z'igihugu abo ngabo ntabwo bari buze guhinduka ntabwo ari buze guhinduka rwose nizo abari dukura hari ya Ikairo mu Misiri nibo bakinyi bari buze kuba bahagaze muri defense kuri gatandatu haraza kuba ari nimero enye mu mugongo Tadeo Luanga Engineer nanone kandi nimero 25 mu mugongo araza kuba ari Dauda Yusuf niwe uraza kuba ahaye neza cyane ndetse Nalamin Ba ubwo abo ngabo nabiri buze kuba bacacambuwa neza cyane mu kibuga hagati nibo baraza kuba bafunzemo neza cyane nimero 27 nimero 27 mu mugongo Ruboneka Jean Bosco araza kuba aca uruhande rumwe ni nako kandi Mugisha Gilbert barafinda nimero 11 mu mugongo nawe araza kuba acacambuwa neza cyane ku ruhande rumwe kurundi ruhande kuri atake kuri point hari benshi numvaga bavuga bati cyakoze Victor Mbaumati yagombaga guhabwa umwanya akaza kuba yabanzamo nge simbona Victor Mbaumati abanzamo mu gihe Mamadusi uyu musore w'umunyamurutania yicaye Mamadusi araza kubanzamo wenda byibuze Victor Mbaumati amaze kumusimbura mu gihe kuri Mamadusi nyine biribuze kuba byanze abo nibo 11 bashobora kuza gukoreshwa neza cyane kuri uyu mukino ekipe ya Pyramide iraza kuba yakiye mu Pre Football Club ku isaha saa 3 zahari ikara mu Misiri ubwo ni saa 2 zahani Kigali mu Rwanda baturi imbere hisaha inguru cyo bimeze ibi ni ibitekerezo byacu ni 11 bacu nawe uraza kutubwira hasi muri comment 11 bawe ariko bumaze kubimenyera ko rwose akenshi iyo habaye impinduka nimwe aha ngaha imyitozo nyuma yakozwe iragaragaza ko ari abacumi bashobora kuza gukoreshwa nanone kandi imyitozo yakozwe aka ntabwo ndibuze kukibagirwa ni imyitozo yari yiganjemo ikintu cyo kuranyiriza mu izamu gushota gucenga byinshi cyangwa se gukora ibyo byinshi byiza ariko bigomba kurangirira mu izamu bigomba gushyirwaho akadomo ni gore cyangwa se ni gitego so nanone kandi umutoza Darikonovic ari gutoza abakinnyi biye kipe gutera penalty barabizi neza ko bashobora kujya muri danger zo gutera penalty rero nabyo ni bimwe mu byo bitoje mu myitozo nyuma ndetse n'imyitozo imaze imisi iriho irakorwa muri ekipe y'ingabo z'igihugu abazamu bameze neza cyane bose biteguye kuzipangurura gusa ngo umuzamu witwa Pavel Nzira ntabwo ari umuzamu mwiza muri penalty ubu mutozi yamaze kubona ko ishimwe Jean Pierre Mario ari umuzamu mwiza ari umunyegori mwiza mu gufata za penalty nibize kubatangaza nibiza kuba ngombwa ko rezita ziribuze kuba ziva muri match kuko nibanganye igitego kigwe kuri kimwe barajya muri za penalty shootout nukuvuga ngo uko biraza kugenda ishimwe Jean Pierre Mario nibize kubatangaza ari ugiye mwiza mu minota ya nyuma mu gihe birabuze kuba bibaye ngombwa kuba bajya muri za penalty kuko uyu niwe muzamu ngo wamaze gukomvye ku mutoza ko ari umuzamu mwiza wa penalty so ingurushye bimeze abo nibo 11 bashobora kuza gukoreshwa kuri uyu mukino 11 b'inkorokoro babwiye bimwe mu byaranze imyitozo mu by'umutoza yo kugenda akora ni ukurangiza mu izamu kudakora byinshi cyane ahubwo gukora bike bibyara umusaruro
ndetse n'uburyo bagomba gushaka amakosa kuri equipe adversaire bityo bikaba byabaviramo penalty mu gihe ikosa ryaba ribereye muri box cyangwa se mu rwego rwo gushusha abakinnyi ba Pyramide bakaba bahabwa amakarita menshi y'imihondo hakiri kare n'umukino hawe abasifuzi b'abanyachad nanone kandi ibindi byakozwe mu myitozo ni imyitozo physique kunanura imitsi ibintu nk'ibyo ngibyo ndetse no kugerageza gushyira mu bikorwa zimwe muri technique cyangwa se gushyira mu bikorwa zimwe muri technique z'umutoza so n'ingurutse bimeze ibyo nibyo biro kugira bikorwa mu myitozo none mu makuru agezweho muri equipe yanyu mukunda kandi muri benshi equipe ya PR reka mbabwire ko iyi ne equipe iri kubakwa y'igihe kirekire ntabwo ari kubaka equipe yaka kanya Ekipe PR ni ekipe yahoze iryana. Muribuka ekipe PR mu bihe byabanje wenda reka nirinde kujya mu myaka ya kera cyane. Ubu yari kiri kuri Kanyarwanda yagiraga abanyarwanda beza. Ubu ngubwo rero system niho kubaka igiye kuba nk'iyo muri APR Basketball Club. Murabizi muri APR muri APR Basketball Club hari umukinnyi witwa Nshobozwa. Hari abakinnyi benshi ariko naje kumenya ko nk'umukinnyi witwa Nshobozwa ashobora kuba hembwa hafi miliyoni 26 z'amafaranga y'u Rwanda muri basketball club mu gihe muri APR football club nta mukinnyi uhembwa amafaranga urimo ndatekereza urimo hembwa menshi ni $5,000 by'idolari ubwo yaba ari Mamadusi n'uwo nguwo ariko muri APR basketball club harakinnyi bahembwa $10,000 by'idolari $20,000 by'idolari. So, rero cyo n'icyo kigiye kubakwa muri equipe ya APR. Noneho umwaka utaha tukazabona umukinnyi uri kuri calibre. Ntabwo equipe nyine ihita yubakwa bari kubigendesha gake. Barashaka rero no kuzajya bagura umukinnyi umwe cyangwa babiri beza, umukinnyi uzajya uhembwa by'ibuze $12,000 by'idolari, noneho bakaza kuba batanga umusaruro uhambaye nyine uhwanye n'agaciro batanzweho. Fisto Karere Mayere muri Pyramid bagiye gukina yaguzwe miliyari y'amafaranga y'u Rwanda. Ariko iyo bibaye ngombwa aricara. Ekipe ntabwo ireba ngo twamuguza amafaranga menshi ngo agomba kuba kamana abanze mu kibuga uko abishaka. No. Bagura umukinnyi mwiza bakagura n'undi mwiza ku mwanya wo kugira umukinnyi ajye kuri pressure ntiyirare ngo niwe kamara niwe muhanga ibyo byo bikorwa muri equipe PR kubaka equipe nziza kandi ya long term cyangwa se nyine yo mu gihe kirekire so ingurutse bimeze nyinyimira dusubiza ngo tuze gukorana n'imakuru agezweho turabashimiye cyane.